Kera habayeho umugabo n'umugore, bukeye umugore arasama. Umunsi umwe uwo mugore yegura ikibindi ajya kuvoma, kandi yari akuriwe. Aragenda aravoma, amaze kuzuza amazi mu kibindi, agerageza kucyikorera kiramunanira. Nuko arivugisha ati: "Icyampa nkabona unyikorerera iki kibindi, maze iyi nda ntwite nazayibyaramo umukobwa nkazamumushyingira, nazayibyaramo umuhungu bakazanywana." Ako kanya inkuba irabyumvise, irakubita ikibindi iragiterura igitereka mu rugo. Biratinda maze wa mugore arabyara, abyara umukobwa bamwita Nyiramwiza. Amaze kuba umwangavu, umurabyo ukajya uza ugahagarara ku muryango ushaka kumutwara. Nuko wa mukobwa akaririmba agira ati: "Erega sinari nakura, yewe mwami wo hejuru, ninkura nzagusanga." Bikomeza bityo, ababyeyi be bakajya bamubuza kujya hanze kugira ngo inkuba itazamutwara. Umunsi umwe abandi bakobwa baraza baramushukashuka ngo bajyane gutashya no kwahira inshinge. Nuko yiteba ababyeyi be maze ajyana n'abandi. Bageze ku gasozi imvura iragwa, abakobwa bose bajya kugama mu isenga ry'impyisi. Bagezemo umurabyo ushinga ku muryango, nuko ba bakobwa basohokamo umwe umwe, ugeze ku muryango akavuga aririmba ati: "Si njye Nyiramwiza useka amasaro agaseseka," maze umurabyo ukamureka agatambuka. Nuko Nyiramwiza asigayemo wenyine nawe arasohoka. Ageze ku muryango avuga kimwe n'abandi bakobwa, aravuga ati: "Si njye Nyiramwiza uvuga amasaro araseseka." Akimara kubivuga amasaro araseseka, maze amasaro arameneka yuzura hasi. Ako kanya inkuba irakubita iba iramutwaye. Amaze kugera mu ijuru inkuba iramutunga, babana igihe kirekire. Amaze kubyara gatatu ahetse n'umwana wa kane, abwira Nkuba ati: "Ndashaka kujya gusura iwacu, ndabakumbuye." Inkuba irakubita maze iramwururutsa, imuha amatungo arimo inka, ihene n'intama, imuha abagaragu bo kumutwaza amaturo n'ibindi byinshi. Nuko Nkuba aramubwira ati: "Uramenye unyure mu nzira y'agatsibanzira, ntunyure mu nzira y'igihogere, naho ubundi wazahura n'umugabo utari njye." Nuko Nkuba amaze gusubira inyuma, wa mugore yinyurira mu nzira y'igihogere ngo mbese araba iki. Bageze imbere bahura n'igisimba. Cya gisimba kimwaka ibyo yari afite byose kirabirya, hasigara we n'abana be gusa. Kirangije kiramubwira kiti: "Mpeka." Aragiheka, maze akajya agenda ahigimba, ariko ari gucira amarenga b'abana be aho bari bahungiye ngo bajye kubwira basaza be ngo baze bamukize icyo gisimba. Ubwana burarorongotana bugera kwa nyirarume, buvuga uko byagenze. Hanyuma ba nyirarume bambika imbwa amayugi, bafata amacumu n'imiheto baratabara. Bahageze basanga wa mugore agihetse cya gisimba ariko atagishobora gutambuka. Ababonye agiterera hasi, basaza be babanza kucyica, bagica agahera, nyuma bagica amaboko n'amaguru, ibyo cyari cyariye byose babikivanamo. Nuko baracyica, Nyiramwiza abona gutaha iwe n'ababyeyi be. Si jye wahera, hahera umugani wa Nyiramwiza n'abana be.